Kini kibanza kizaro kiri nyamata gere hariya kuri bira biti aho iyo mianzi irangirira kikaza gushya kiri ku muhanda munini ugiye gushyiramo kaburimbo kandi ni na ku centre kanze nkibereka neza fresh kikuri umuhanda munini ujya kuri airport. Iki cyose nicyo kigenda kigakora hariya hijya kuri ariya mazu kikamanuka utwo dutsina turimo gaca hepfo yatwo. Ikibanza kinini cyane ikibanza cyiza rwose kinini cyane kiri ku muhanda munini ku buryo washyira bare cyangwa ukahashyira amabutike cyangwa se washaka ukanahatura karitsiye nziza. Hanyuma ni ikibanza kinini gifite 50 kuri 40 mu bugari. Urumva rero ni ikibanza cyiza kandi kiri ku isantere ahantu haryoshye hameze neza fresh kanza nkomeza mpabereka neza. Urabona ko ari ku muhanda mwiza rwose, bamwe batangiye kuhashyira imiryango y'ubucuruzi. Ni ahantu heza ku isantere haryoshye, amafaranga make cyane. Urabona ko ari mu isantere neza rwose. Iki kibanza kibyaza umusaruro mu buryo bwinshi butandukanye. Wagishyiramo amazu y'ubucuruzi, wagituramo, wacyubakamo hoteli, kuko urabizi ahangaha ejo bundi haraba hari kaburimbo ijya ku kibuga cy'indege. Ibintu ni sawa. Ikibanza kiri kuri centre neza kirashaka 5 million zonyine. Umuntu uri tayari yihute kabisa ntikimucike kuko ni akamari kabyungura kabisa.